Ni Brashari TV, Brashari TV, Brashari Special Technician, sosiyete icuruza imodoka biri ku rwego rwo hejuru, kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Bakuzaniye imodoka nyinshi, nakuzaniye imodoka nyinshi, ariko uyu munsi nakuzaniye imodoka y'umuturika, ahari ishobora kuba ihagarara izindi, ariko Brashari TV aka kanya na n'ubu iracyayoboye. Bayita Vigo. Yewe ga, dore Vigo, dore Vigo, yitegeze, ntuze ko wacikwa Vigo 2012, imodoka y'umuturika, imodoka ishaka amafaranga make, irashaka amafaranga miliyoni 16. Ni ukuvuga ngo miliyoni 16 z'amanyarwanda urabasha kuba wakwegukana iyi Vigo. Itegereze neza, hanyuma uze ko wakwegukana iyi Vigo, mama yako na mama. Ariko ibi ni ibiki koko? Ah! Dore imodoka, dore imodoka, dore utumodoka. Barakwereka imodoka nyinshi, barakwereka ipine yayo. Iyi modoka ntiyigeze igwa, ifite moteri isa neza, ivuga neza. Barakwereka amapine. Brashari, alo, ushaka iyihe modoka? Alo, ushaka iyihe modoka? Bakuzane iyo irashaka amafaranga miliyoni 5, ariko nzagire ni koko niki kibemeza? Iyo irashaka amafaranga miliyoni 8 na 500. Ni ukuvuga miliyoni 8 500 urabasha kuba wakwegukana iyi modoka. Naho iyi yo RAV4 automatique 2.5 ni nshyashya, ni nshyashya kuyibona, irashaka amafaranga miliyoni 11. Ariko ibi ni ibiki biri kubera kuri Brashari TV? Yewe ga, yewe ga, dore iyi yo noneho ni rurangiza, bayita Yaris Versa, irashaka amafaranga miliyoni 5 na 500. Nuko tuje kandi nuko tugarutse, ma koko ndatekereza kumeze neza kandi uri amahoro. Ndagushimiye wakurikiye Brashari TV, wowe wakoze subscribe, uri inshuti magara. Imana izaguha umugisha, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza nawe. Niba ukigera kuri Brashari TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Aka ni ka kazi k'umuturika dufite muri uyu mwaka. Nk'ibisanzwe kuri mikoro ni Brashari Nigena Emmanuel, uwo ni we ngewe bakwita. Dukurikiye Brashari TV aka kanya, ukaba uri kwirebera imodoka z'imiturika, imodoka zizahora mu ntekerezo zawe. Aka kanya wabonye imodoka, wayibonye ukumva urayikunze, waduhamagara kuri 0788497423. Barakwereka ibirometero byayo, barakwereka imodoka y'umuturika, barakwereka saro yayo. Nakubwiye ngo ushobora kuba wahamagara izo nimero zikurikira cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp, ufite imodoka ugurisha cyangwa hari aho uzi imodoka igurishwa, kuko aka kanya amaze kugera kuri Brashari TV, Brashari Special Technician, sosiyete icuruza imodoka biri ku rwego rwo hejuru, kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Ariko turamamaza, ese koko turabikora? Ese koko Brashari TV irabasha? Ego, nawe urabasha. Niba ubasha kuba wagura imodoka nk'iyi, nawe urabasha. Aha, uri umwe mu bakimaze bro. Ibaze kugura imodoka nk'iyi ngiyi miliyoni 11, umwaka wa 2.5, nyirasha kuyigurisha ku buryo bwihuse cyane. Itegereze neza, no gukatura arakatura, no gukopa aragukopa. Kuri Brashari TV ntacyo wahaburira na kimwe aho uri hose. Nitwe dutunganya misiyo twatumwe kuri 98%. Uzumva byinshi kuri Brashari TV, bimwe bigukore ku mutima, ibindi bigukore mu bwonko, ariko ibyinshi bizagusigira isomo. Bizagusigira isomo gute? Igihe nkubwira nti ngwino ugure imodoka kuri Brashari TV, warangiza ukajya kugura imodoka ahantu ntazi, mu mihanda, ahantu ho ahantu icyo gihe uzagenda ugure icyo nzi cyo ushobora kuzagura za rwarika amavubi, kuko kuri Brashari TV tugira imodoka z'imiturika guhera kuri miliyoni 1 kuzamura. Ndaguha imodoka y'umuturika kuri Brashari TV guhera ku mafaranga miliyoni 1 kuzamura. Urabasha kuba wakwirukana imodoka kuri Brashari TV. Nakoze icyo nagombaga gukora. Aka kanya nawe ngwino, wageze kuri Brashari TV, ndakubona. Niyo mpamvu nkubwira ngo wowe wakoze subscribe uri inshuti magara. Wowe kora subscribe, ukore share, ukore comment. Hepfo ahita ubona ahantu hari akazogera ngo papa, ukoreho. Buri modoka ntereka ku isoko yose uyibonera ku gihe. Imodoka nzajya nteka ku isoko yose uzajya uyibona ku gihe. Cunga neza ntuze kuba wamvuna. Ariko niba atari ukumvuna, aka kanya ushaka iyihe modoka koko bro? Niba atari ukumvuna, ushaka iyihe modoka? Kandi njya muntu uguhereza imodoka, hanyuma wazakenera kuyigurisha ukayigurisha amafaranga aruta ayo wayiguze. Alala. Burashari TV, hejuru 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 hejuru. Abo nahaye imodoka murabizi, murabizi, muri inshuti magara. Gusa uramutse uhuye n'umuntu waguze imodoka kuri Burashari TV, ntabwo byakuvuna, wakwibonera, yakubwira ukuri, yaguha ukuri, akakubwira ati nugenda ugahura na Burashari TV, ugahura n'uwo wita Burashari TV, mugahura uziruhutse. Icyo gihe azaguha imodoka, ntuzamuvune. Gusa ahangaha ngufasha nk'uyifasha, nkagufasha nk'ufasha umuvandimwe we, nkagufasha nk'ufasha uncle we cyangwa iki, umuvandimwe. Niyo mpamvu nkubwira ngo ahangaha iyo wageze kuri Burashari TV uba wamaze kuba umuburashari. Ese koko uri umuburashari? Wakoze subscribe, wamaze kuba umuburashari? Umuburashari nta myaka bigira kujya nk'umuburashari. Wowe kora subscribe uzaba uri umuburashari. Icyo nzi cyo, nanjye niba unyitabaza nzagutabara, nzagufasha, kuko ahangaha ni nko mu rugo, uhafate nk'iwawe, uhafate nko muri famille. Muri ababurashari mwese, muri ababurashari. Gusa comment zanyu nzibona, inkunga y'ibitekerezo yanyu niyo nkenera kenshi cyane. Navuga ngo iyi modoka ya Rouge Bordeaux irashaka amafaranga 5,500,000. Ni ukuvuga ngo 5,500,000 babasha kuba wayegukana. Yirebe neza, uyitegeze, imodoka iracyari nshyashya. Reba neza, wamaze kugera kuri Burashari TV. Dufite imodoka nyinshi, buri munsi twakira imodoka 1000. Gute se waza kuri Burashari TV ukabura imodoka? Byaciye mu zihe nzira? Burashari TV, waduhamagara kuri 0788497423, 0788497423. Burashari TV, Kigali Remera, Kigali Majerwa, imodoka ushaka yose urayibona ku buryo bwihuse cyane. Ndagushimiye aho twabanye kuri Burashari TV, turi gutereka imodoka z'imiturika, imodoka z'agatangaza, imodoka zahora mu ntekerezo zawe aho uri hose, hano mu mujyi wa Kigali, mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, mu burengerazuba. Wese wowe wakoze subscribe, uri inshuti magara. Icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, uwo ushaka muzabane neza. Nk'ibisanzwe, kuri mikoro wari kumwe na Burashari Nigena Emmanuel. Tuzasubire ubutaha turi gutereka imodoka ku isoko, imodoka z'imiturika. See you, bye bye, bye bye.